ndi numva no mu Rwanda babivuga ariko systemizing cyaricyo ariko icyo kintu icyo kiganiro nazagikora ubutaha ushobora no kuzagikora kuri channel yanjye kiganiro cyo kumenya ngo ikizere kiri hagati y'inzego z'umutekano iperereza n'abaturage ntihagukiza abakirimo politiki ariko tumenye ko umusirikare umupolisi ushinzwe ubutasi bagakwiriye kuba ari abantu tubona tukishimira ariko umuntu hamagaragara mu rapolisi abantu bakamusezera icyo ni ibiki twagira ngo tugarukane naho ku kintu cy'abantu bakomeje kukwandikira bakubwira batese buri ikarasira ya Mabure ntabwo yabakorana na DMI ntabwo ikarasira ya Mabure yaba yatumwe na leta ikarasira ya Mabure Commonwealth nirangira bizagenda bite ibibazo nk'ibyo ntabwo uri kwakira cyangwa niba uri kubyakira urabona biteruka he nize mpamvu zibyo ntabwo nta bibazo nakira mu byo kuri ko gye ntawe tuvugana muri ubu buryo abantu mwabo gye ntabwo wendana navugana nabo ariko ndabibona mbibona mu makomantari yanjye ya Facebook mbibona kuri wa bo WhatsApp na ubimbwira kuko giye buri yariga ndi direct cyane urumva ahantu bashobora kwihisha ko Facebook niho buri umuntu ahindura izina akita izina nibyo nabwiye nti bamwe bita bakibuga abandi bagapusi atari decative vo barabivuga aho utekereza no bavuga turiye turamuza afite indime byiri atini nka Bobe niwe ari Bobe Mugabe ngo kuko uwo nako abantu bo hanze genera bo nabonye bavuga ibyo bintu pe hano mu Rwanda harimo abantu nabo rwose bamwe bajya bavuga kandi ugasanga ari mu Rwanda yerekanya amafoto yo mu Rwanda yerekanya amafoto y'ibintu byabaye byino byiza ariko ugasanga izina kurisha ntabwo ari ryiza ngira ngo murabizi buriya no kuri yagera kubwa ba Miss Josiane harimo abantu batukanye bamwitira urumva kubwa Miss Josiane hari abantu bagiye batukana ukumva batutse umuntu gutya gihe njya mbibona no kubatavuga rumwe na leta pe ukajya kubona ukabona nka Victoire Ingabire baramututse bo tugomba no gutandukanya ibintu icyo ni nacyo kibazo kigiye gikomereye abanyarwanda nibitumara kukirenga tukamenya ikintu na context yacyo kuko nk'ubu nta kuntu wamubwira ngo urafata umuntu nka Ingabire Victoire ngo umutuke umushyireho umubyeyi we umuharabike Victoire kugeza ubu ari mu cyo bita imbabazi ahari ni kubyita ariko uretse no kuba yari bari mu mbabazi Victoire uri yari no muri gereza abafite uburenganzira bwe sibyo umuntu uri muri gereza ntabwo bivuga yuko yamburwa ubumuntu yamburwa bende wabo muri ayo mategeko gihe numva bamaze gusoma urubanza baravuga ati dugukatiye imyaka iyi sibyo tugize gutyo mfite nakubwiraga ngo nino barahari ariko ngiye wabamvugaho gutyo rwose ntabwo ari abantu bo mu Rwanda n'abantu bo hanze ugasanga aribaza muteye gutingwa ibike bantu biranaryana cyane ko yugereranyije yuko nkanjye ndi umuntu udafite ahantu mbogamiye kandi we nashakira ibyiza igihugu cyangwa bazadukomokaho ariko mba nanateye yewe nta n'urukundo rurimo cyane ari uko gihe ari n'ibintu byagiye binzunga nkavuga nti reka mbivugira abantu uko gihe nabwe nti nigeze kwicwa n'ipfunwe igihe kinini iyo mbona umuntu arenganwa azira ipfunwe azira nuko buriya yavutse nabyo ndaza kubikomozaho dushoza ni ikibazo cyo ni ikibazo gikomeye bo abantu barabyibaza cyane bati ni gute wavuga nk'ejo bundi waraduhururishije urumva waraduhururishije ubonetse uratwitakana kandi ngiye nta muntu nahururije rwose nongere mbisubiremo nta kibazo nigeze ngira kugeza mu Rwanda cyatuma mpuruza gusa naravuze nti abantu nibansabire icyo biratandukanye no guhuruza ko ari igihe shwa kuburi mu kaga wenda mfite na crise y'uburwayi bwanjye nge ngira diabete ega nari nafite stress ibintu byo kwirwana imbere y'amakamera gutya nabyo abantu babimenye uretse ko nta n'umusanzu n'ungomba gutangara no umuntu ubyuka ahinga kubita isuka ngenda nicaye nta kintu ndi gukora uretse akazi k'abandi gutya ntago rero wambwira ngo muri ibintu bikanganye cyane ariko nanone ko mba ntabimenyereye nta management irimo shwa n'ubonye umusabire kuko harimo stress so abantu baragenda bamwe babikora mu rukundo
abandi nongere bivuge babati twabonye aho tumenera baratangira baturiya muntu kenda kugira bamwe bati nkura ngumeze nka Bobo Bobo ngo yingobo mugabe uri w'umunyamakuru fufu ngo niwe ngo rimwe wabagura hakajya nge ndi hehe niba ari na Bobo gyo aramakuru nigeze kumva sinzi niba ari yo Bobo enda yabaye musiri yewe dore impamvu muvana no muri mutazajya niki ubwoba yuko gice ari kintu shobora kuba first of all niba ari nabantu bagira ico baba cyangwa babazwa na abantu bafite ico bahawe kese nigeze mu musirikare nta mabanga yo kurugamba nzi uretse bamwe bivamo nk'inopfu mukana yatubwira tutanayakeneye urumva nta mabanga yanyunzi nta sinarahiye imbere y'ibi nta gihango nahanye nibiki ku buryo nuze mukeka ko giye bantwari n'indabaye ngombwa so ibyo rero barabimbwiye bo harimo abandi byanatumaga wenda ashobora gusubiza kuvuga ku kintu kimwe abo na abantu numvise ariko bo ntago nabumvise mu buryo bwo kuvuga ko murana na DMI rwose oya ku DMI sinzi n'icyo ari cyo nge numva no mu Rwanda babivuga ari poste DMI sinzi icyo ari cyo ariko icyo kintu icyo kiganiro nazagikora ubutaha ushobora no kuzagikora kuri channel yanjye kiganiro cyo kumenya ngo icyizere kiri hagati y'inzego z'umutekano iperereza n'abaturage ntihagukiza abakirimo politiki ariko tumenye ko umusirikare umupolisi ushinzwe ubutasi bagakwiriye kuba ari abantu tubona tukishimira ariko umuntu ahamagara mu polisi abantu bakamusezera icyo ni ibiki polisi abasirikare ni abantu batuvukamo kubera iki hagomba kuba ikibazo ngo hariya ni kwa fandi ngo aya masaha nta muntu waca ahubwo ngiye numva ariho ngomba kujya guca kuko harinzwe na fandi wareze sa fandi wanjye mafandi kanaka ngo usigaye ngo ayobora ngo district ntuza mu bapolisi bamwita niba ari DPC ngo hariya ngo badiployinze kugira ngo karasira hanyure umuturage ntabwo badiployinze kugira ngo simpinyure murumva nibyo bwo kwari agaciyemo abo bantu numvise bavugaga yuko ngo mvugwa sinari nanabize ngo mvugwa cyane ngo mu Rwanda ndavugwa cyane ibyo bintu ndo wemwe ndiko mubize mu Rwanda ntabwo mvugwa cyane abantu banabimenye ana akantu bita YouTube na application yitwa YouTube yaguzwe na Google niyo yonyine ndiho kuko bavugaga bakoraga analyse bakoze analyse eshatu bavuze ko nshobora kuba mvuga ngo ibyo abanyamakuru bamwe babashaka kumva ariko batavuga ibyo byo nabikeka ntabwo nabiyakanije na kwijana bavuga yuko hari YouTube aba YouTube abagifite aba YouTube subscribers bashaka kugira ngo views zibenyeshe kuba bihemberwa bicyo cyo ndanakemera ahubwo hari kandi bavuze baturiya mugabo rero wabona hari no kuntu system imuha uburenganzira kugira ngo ko agiye kuba commonwealth abone uburyo berekana yuko ari wa muntu hari uburyo liberty d'expression freedom of speech ati uretse radio Rwanda uzasanga ama radio yose yerwa muvuga ako nashaka kugakosora nta radio nimwe mvuga ani guka nashaka gukosora hari ikindi ndirimbo zawe nta uvukina indirimbo zanjye nta mu radio nimwe mu Rwanda ivuga rwose byo mubimenye ngo ngo ukuntu ibintu bimeze abo bantu babivuga bari kure ariko bo ntago wenda navuga ko bibeshya cyane baragerageza bo bagerageza wenda kumva ko ibintu bimeze ariko icyo nashaka kubakosora tagira uzabumva kibeshya ngo ngiye mu Rwanda ndo umuntu uvugwa cyane gusa nabyo nshaka bayedo niyo ndi kugenda no munzira ukampamagara utira muntu ndamuzi benshi babona ko mbirengagiza mu bintu nanga ko nk'umuntu w'umusosialiste umuntu ushaka kwicisha bugufi byaba mu mitungo byaba mu byubahiro ntabwo urwo rwego ndukeneye ahubwo bo barivuga bakurikije ama YouTube channel ya mbere nanyuzeho ni Simbi impa abantu benshi pe ya kabiri na Freemax izo nta nubwo tukibona ubu ngubu sinzi ko ari uwababujije cyangwa wenda periode bafite n'abandi bantu benshi ariko bo utewe bitewe n'ibiraka bafite cyane bashobora no kutongera kungarukaho so izo izisigaye dukorana n'izi zisa nk'aho ni nk'ebyiri cyangwa eshatu ntabwo ari mu Rwanda hose ahubwo icyo bita mu Rwanda hose no kubu baradukata wenda tukajya mu ma WhatsApp ariko ntabwo mu Rwanda hose nta muntu uvuga ntimuvye ngo ni radio Rwanda gusa kuko n'amaradiyo yandi asanzwe bavuga ko yigenga burya nta natandukanye na radio Rwanda rwose ntatandukaniro uretse ko bamwe biyemeje ibi kumva aho gukiri mu buhinzi iyo bita iriya ya mwita ya ntuza y'umu ya Costin ikirirwa yes yirirwa ngo uruhura imitima
n'imiziki ikumvwa n'abantu bafite mayindi igera aho ngaho ni ibintu nk'ibyo hari yitwa iyo njya numvaho coni mugabo yijana na gatatu n'ibice bitandatu bo nimugoroba nkumva zose barahuza bakivugira ibintu ngo by'imibonano imiti ngo ivura imibonano imiti yo gucimyeyo ni avete n'ibyo birirwamo n'amadini ntago nta radio nimwe giye mvu nta radio nimwe ibyo bintu babihishe radio zo mu Rwanda yuko giye mvugwa rwose ya nibyo bintu mubimenye nta radio nimwe mu Rwanda ishobora gucisha ngo karasira eh bitume nabo baturage bashiduka bajya kugira avete ibi ni ibintu bitagira gitangira ku internet iyo ntago igira gitangira no kuvuga ngo rero aho mwibeshye muwakosore niba hari abantu babumva cyangwa niba hari ababumvise ntibibeshye akanyuma nashaka kongeraho ni ka kandi kuko uretse ukuri nkunda kwigisha yuko umuntu ari nkundi icyo kintu cyarambayeho cyane ngira ipfunwe bambatiza ababyeyi batari bo baravuga ngo uyu wa mwana nubakaramira abandi ngo nubabucyana mu nyungu ziba ari nka politike ngo ni mu nyungu zipfunwe buriya ari ukuntu abantu baba bagome ahubwo bakarenga ubugome bakagutera ubwoba bagatuma uhora wisobanura bakagushyira wowe mu ipfunwe aribo bagakwiriye kugenda bubitsa urutwe ahubwo bagatuma wowe bakakubikisha urutwe bo byabaye byabaze igihe bo impamvu ibyo mbivuga rero umuntu ni nkundi gute nta muntu n'umwe wahisemo yuko avuka ameze gutya ari mugufi ari muremure ari inzoba ari igikara birababaje ukuntu mu mateka dufite abantu babise inyenzi yes inyenzi njyewe nimbivuga gutya mvuga ibintu nasubiramo inyenzi buriya na abbreviation yivuga ingangurarugo yiyemeje nko kuba ingenzi okay nkeka abantu bahunze niyo makuru mfite barakoze umutwe umeze gutyo nyine ariko barabihindura babita inyenzi nk'udusimba byatumaga abantu muri 90 igihe inkotanyi zateraga zishaka kujya ku butegetsi byatumye zishaka gutaha iwabo kwanza jye niko mbyita byatumye abantu bahunyurwa cyane cyane bitwa abatutsi bari mu Rwanda barahunyurwa ngo dore akana k'inyenzi ariko sinana mbere barabivuga ko bahagutsaga abantu nko mu ishuri ko muhaguruke bakaryana inzara ngo inyenzi ariko ikarangiriraho ariko tutazi icyo bihatse so ikintu kibi tugomba kumenya ntabwo umuntu agomba kuzirwa yavutse kano kanya ntibivugwa uragenda ugahura n'abantu mu tubari aho mu biturage wenda gukana agakomera umukire ngo wagitera hamwe we bijya bibaho nk'icyana cy'igikarani ngo toka ngo ugoze se nkwishyiye yose hari n'umugabo nigeze kubona by the way ku ma social media abwira ngo umwantera hamwe mwe hano mu mujyi hafi kwa Makuza ibyo bintu ndagira ngo nabyo tubice kuko genocide zose iyo zitangira mu buryo bwo gutesha agaciro umuntu ntuzatuka umuntu ari wese ngo ni igiki ikindi ntuzaziza umuntu mu bigeyewe kuko nta muntu wahisemo ngo nimvukire kwa kanaka ari ibyo gisineye kuvukira mu Rwanda cyangwa navuka nkavukira ku muprezida uyu n'uyu ku mwami uyu n'uyu nkaba umuprezi sibyo wowe rero ni kanaka umuntu agomba kuzira ibyaha bye ntabwo abo babitaga inyenzi ngo babita abuzukuru babo ntabwo byari ukuri ahubwo wifata umuntu ngo umwite ngo wagitera hamwe we atarakoze of course buri no gupfobya kuko intera hamwe tuzigeze aragiye mu Rwanda ngira ngo uzagiye 94 ubu bose bamaze no gusaza kugenda byuka bamwe abo twese kutwendaga kungana ubundi abasaza n'abafiye nta nubwo bashobora urugamba ubuze genda ashobora urugamba babye utundi twana ariko ariko two twana simpamya yuko tugomba kuvuga ko ari udutera hamwe ntabwo buriya ari ukuri kabisa aho ngaho rwose tuba tubeshye ntabwo umwana na se ari bamwe murumva ushobora kwiga ubutera hamwe utari umwana w'intera hamwe sibyo cyangwa ukaba waravutse ku ntera hamwe ukagira uburere bwiza abantu rero mwiteranya abantu ngo mubatera amapfunwe ngo ibiki n'ibiki ntabwo bihari cyane ariko njya mbyumva nabyo bikomereza aho ngaho ni muri ya ntego ivuga ngo umuntu ni nkundi ngeneye nigisha ukuri ubworoherane mu mitekerereze n'umuntu ni nkundi ushize nabibwiye abantu ariko iteka amacyubutubu ntabwo arebwa n'abantu bose naravuze ni njyewe mwarambarabitse ngo ni umwana wa bucyana ndi umwana wa karamira niba bafite imiryango noneho ahubwo ndashaka kubasanga njye mu miryango yabo ibyo bavuze ko ari ibinyoma noneho bibukuri kuko njyewe umuntu ni nkundi niba uri umwana wa bucyana se bucyana muhuriye we wavutse kuvuka nta hantu muhuriye niba uri umwana wa karamira se cyo nzi cyo karamira ari mushiki we ndumva yarasenganaga na mama
babaga inyamirambo bafite kengayo yo kugira kenshi abantu nkabo bose usanga bariciriyeho bari atari ubupfa barigire hanze so kuri WhatsApp 073 8 605 8 n'abandi bose bashaka kutuzakomunika muri iyi mishinga yose tuzavugana nimba nyiriho nta kibazo gihari mwese ndabasuhuza ndumva twarangiriza aha ngaha peace murakoze cyane.